Nta cyabaye, dukundane bundi bushya. Bundi bushya. Bundi bushya nyine. Tuzahora mu bishyashya. Mu bishyashya nyine, Bishyashya. mu rukundo rushya. Ntuse uragira ngo urukundo rwacu rusaze? Wenda gusabye basi jya kuzana kiriya gitenge, sibyo? Kandi kenshi na kenshi inama ugirwa na uriya murumuna wawe Soso nizo zigiye kuzagusenyera. Ubu nta n'umuntu wigeze uganira nawe wenda washatse akubwira ibibazo yahuye nabyo mu rugo. Ngo ambwire ibibazo nahuye nabyo mu rugo? Ya, ntibimbwira yabanje kuko si gushaka. Ngo iki ni nk'ibyo ndi guhura nabyo. Ako ubu ni iki nacumuye koko, ko mbona ibibazo byose ari njye byirundaho? Ubundi ubu ngubu ni njye Mana, nigeze ngutuka byibura ngo mbimenye? Mana y'isi n'ijuru. Aha namwumvise. Uricuza, wicuza iki? Ngo watwumvise? Nanjye nabikoze mbishaka, kuko ntabwo nari nzi ko neza ko ugiye kuryama. Nari nzi ko uri kutwumviriza, wumvise? Kuko kuvuga ngo kuko bavuze ngo umutwe urakwishe, nari mbizi neza ko uri inyuma y'urugi kugira ngo urebe icyo wibwira. Ahubwo niba kubera ko ushaka guhora nyine wiba kugira ngo utware ibintu, banza ayo mafaranga ufite, noneho hasigaye uzabone nuko utwara n'ibindi. Banza ayo mafaranga ufite. Gira vuba aho urimo urangereza. Ariko reka nkubwire, ni ukuri mugabo. Umbwira iki? Mugabo mwiza utaha urugo rugasusuruka, ni ukuri pe, ndagukunda, nanagushatse nkukeneye pe. Ahubwo sinzi ikibazo, niba urugo rurimo satani rwose, basi mbara dupfukame dusenge. Gusenga se urabyibutse? Nese ibyo nkubwiye ntabwo ubyumva? Njyewe nagushatse nkukeneye kandi ndanagukunda. Nanjye nagushatse nkukeneye nkukunda, ariko aho bigeze sinzi. Ntabwo wigeze unkunda, nta nubwo washatse unkeneye, kuko washatse muri risk zone. Wumvise? Washakiye ahantu hadashoboka. Kuko iyo uza kuba unkunda wari kunjyana ahantu heza. Nise ndabeshya? Narebe kujyana ahantu heza. Heza nyine. Nise rakaraza ukihisha, rakaraza nkihisha. Umva bikaba ibibazo, rakakaguhabura. Nise ndakubeshya? Ariko byose ni wowe. Byose nijya guteze. Kubera amakosa yose ari njye uyashyira. Byose ni wewe. Nyine ngo amakosa y'umugabo nibwo buryo bwe, ndabyemera, basi karayanjye. Basi se jya kunzanira umwenda. Kuzana uwo mwenda biroroshye. Urawunzanira? Biroroshye, ariko ibitekerezo byawe usigaye ugira. Wimbwira ngo ibitekerezo byanjye, ibyo byihorere, unanabyibagize, unabyirengagize. Use nkaho nta cyabaye. Dukundane bundi bushya. Bundi bushya. Bundi bushya nyine. Tuzahora mu bishyashya. Mu bishyashya nyine, mu rukundo rushya. Ntuse uragira ngo urukundo rwacu rusaze? Wenda gusabye basi jya kuzana kiriya gitenge, sibyo? Kandi kenshi na kenshi inama ugirwa na uriya murumuna wawe Soso nizo zigiye kuzagusenyera. Ntabwo zinsenyera, kubera ko Soso ntabwo nzanirwa kwizera mwene mama ngo ni none se nzakwizera Soso asenyera nkandese? No kwanga uzizera mwene nyoko kurusha ngiye mugabo wanjye. Wimbwira ngo ngiye mugabo, ngo we mugabo wanjye. Ahubwo ikibazo buri munsi unyizeza ibitangaza. Wumvise? Iyo uri umuntu w'umugabo ureka ntabwo yarakujyana nyuri ya mwenda. Wumvise? Wowe wari nk'umuntu w'umugabo buri munsi widevanda mu mashuri. Nareba umwice se? Nareba umwice. Kwica umuntu ntabwo aricyo gisubizo. Nareba umukubite se? Nta nubwo aricyo gisubizo. Wumvise? Buri munsi unyizeza ibitangaza bidahari. Unyizeza amazu, unyizeza amaka, unyizeza urukundo rudahari, mbese. Wumvise? Nese ubundi ushaka uruhe rukundo? Njye guheka. Ngo umpeka? Ibyo ntabwo aricyo kibazo. Kumpeka se, kumpeka urumva aricyo gisubizo wabona? Ya wenda nibyo byakwemeza yuko hari nkukunda. Utameze ntabwo nabyemera se. Byonyine ibikorwa ukora ushobora gukorera umuntu, bishobora kugaragariza umuntu ko umukunda cyangwa utamukunda. Ariko se nawe Arias ntabwo twasezeranye, ntabwo ibyo se ni ibyo uvuga. None se ko ubu ahubwo we sinzi n'ikibazo. Ubu se nibanga icya mbere umva ahatari umwagu urukwavu rwisasira batanu. Ibyo se wari ubizi? Ngenda bizi wumvise kuvuga ngo gusezerana ntabwo ariko kubana. Icya mbere ni urukundo. Bangahe birirwa se badevorosa barasezerana. Ese ubu urankunda? Bose abantu bose batasezeranye n'uko batabana n'abagabo. Urankunda kugera aho ugeze ho kuntwarira imyenda. Bikoreshwa n'igifu cyane. Ko nabigurishije tugasangira. Nkubaza niba unkunda kuki utabanje ngo umbaze ngo ntabwo wari kubinyemerera tuyitware tuyigurishe tubone ibyo kurya. Ntabwo wari kubinyemerera ariko nawe uje mu mwuka wabanjije urabimbaza. Nawe uje mu mwuka mubi mbikoze kugira ngo ndebe ko hari icyo wibwira ko ntayirengagize. Kuki ntayigurishije utaraza se? Kuki nyigurishije numvise ukingura urugize? Kuki aribwo nisohokanye? Nuko nanizi ko ugomba kwibona ukagira icyo wibwira. Wumvise? Nawe uyu umuntu utekereza ari kuvuga ati uyu mugore ko karashonje ageze n'aho agurisha imyenda. Erega igifu nta kintu kitagukoresha. Nese kuki utakumva niba aka naka yaguhaye ukumva kuki utashobora kumva ko nta mafaranga afite? None se unzamara ibintu bya professor tujye tuvugisha ukuri. Nese ariko nawe ntabwo ubibwira mu mwuka we wasaguye ko utagiye guhaha. Ayo nasaguye wayabonye se? Genda no kwiyemera kuri soso. Reka nkubwire njyewe nta gahunda nari mfite wumvise? Kuba iyamba nyifite ntabwo nari kuvuga ngo size ngo sosa ahangaha ngo turagiye ngo ngiye ngo ngiye kuyigurisha wumvise? Unase ko wakomanze nari nguye n'icyo ukomanze uwari nari kuza mfite umwenda se kuruta ubu ngo ngiye kuwugurisha. Iyaba afite gahunda yo kuyigurisha nari gusohokana na soso nari kwamusize ahangaha samarike. Noneho wankinisha njye nagira ngo ndebe ko hari icyo wibwira wumvise? Kugira ngo ndebe ko hari icyo wibwira uvuga ati noneho nimba uwari ugiye kubikora reka kire ibi biri hano noneho bicungura ipantaro ariko nasanze nta kigenda. Erega wowe ikibazo ni isiki. Ikibazo ni uko utajya utumvikana. Nese urajya kubwira murumuna wawe ibyaca ahangaha mu rugo. Twebwe ubwacu kwicara tukiganirira tugashaka igisubizo nibyo bya birenze. Icyo si ikibazo ndanabyumva wenda iryo ni ikosa ryabayemo sibyo? Ariko noneho wagize Imana mbiganiriza murumuna wanjye. None se uragira ngo ngende mbiganiriza abagore nibarangiza bamwe bajye bantaramanye. Nese murumuna wawe uramuganiriza iby'urugo ntiyari yubaka. Ariko ngira inama ntayari yubaka. Aho kuganiriza murumuna wawe twagera ukaganiriza mama wawe. Ngo mama wanjye sazi ko ndahangaha. Nyumvira ye byasanye. Ngiye nzaganiriza soso niuza ko ndahangaha. Ntabwo nzajya kwicara mu bagore ngo ntaramane nabo. Ejo nibarangiza bambemo bantaramane se hanyuma we nubyumva hanze bizagenda gute noneho sasa. Ngewe nagushatse ngukeneye nagushatse ngushaka wumvise? Ni nayo mpamvu nakubwiye ngo mpiye igishoro njye gukora. Dukure amaboko mu mufuka dukore ejo dukore twiteze imbere. Urumva? Ntabwo ibyo ngibyo ari ikibazo. Erega gukora ntawo byanze. Ntawo byanze sibyo? Ariko se niba udashobora kuvuga ngo reka nihangane wenda uyu munsi niba mbwiriwe ejo hari ikizaboneka nese ubwo ko nshimye utangiye kwirukanka utaranabyara umwana ntihaboneka umwana bizagenda. Ariko gaye nawe shyira mu gaciro nimba ntangiye kubwirirwa nkaburara ndi ntwite ntaranimamara n'amezi 5 harya nihashira umwaka ntwite uwo narabyaye uwo mwana bizaba bigenda gute? Ubundi ikintu bita kwigira urakizi. Ngo kwigira? Ijambo kwigira urabizi. Ahubwo wowe washyize muri risk ndende narabibonye. Ubu iyo nza kubimenya nkabanza nkagisha umutima nama wanjye nari kumenya icyo gukora. Urumva? Narakubonye ndahabwo ubwo wari umwana. Erega reka nkubwire njyewe narahabutse. Ubu ni kwa kwiyemera kwawe. Ubu wasanga umuntu amuhagaritse hano ahangaho na bya 100,000 bitagaragara ubeshya. Buri kanya ngo professor bamwohereje amafaranga, buri kanya ngo ngurahamagara, buri kanya ngo amafaranga araje ari he? Kumbura ibintu ncukumbura ubu wampagarika yavuga ko ibyo 100,000 bitakureba. Genda ujye kumuzana uhamuhagarika. Ubu se ntayibuye ku karere? Nyine ngaho ugenda ujya kumuzana umuhagarika. Njye ntabwo nteyibuye ku karere mvuze ibihari. Gusa umenye yuko icyambere ni ugukora tukava mu bujiji nk'ubu ngubu. Ubu se tuzahura turyana. Nakubajije ngo ijambo kwigira urarizi? Nsobanurira. Kuko nagiye nkubwiye ikintu tungana gusobanurira. Kwigira ni igihe ushobora kuba wahura n'ikibazo ugenda mujye kwiyasasa hanze ngaho ugiye gusabiriza ngaho ugiye nasabye. Nicyo kintu kivuze kwigira. Reka nkubwire njye nta muntu nasabye nta nuwo naganyiye. Nakubwiye ko naganyiye mwene mama wumvise? Kandi kuvuga ngo kwigira se none se kutigira. Nese hari umuntu wari wajya kumva nagiye kubwira ibyangaha mu rugo hanze. Ariko baye ubu mvuga yuko ubwirirwa ukanaburara. Nese hari aho ubona njya kukwikinga. Ararara ubu uvuye. Uvuye. Nese ngubu ninjye aho ninjya mva hano ngiye nzaba ngiye kurya. Ngo uzaba uvuye kurya? Wagiye uba umugore uciye akenge ugashyira muri roje. Ndekera ubucucu bwanjye, ndekere n'ubugoryi bwanjye. Icyambere nakubwira cyo nicyo ngicyo. Wumvise wimbwira ngo soso ni usenya urugo. Abisenya mu igihe igihe wabereye nturi umwana, uri umuntu mukuru kandi usobanutse. Ubu nta n'umuntu wigeze uganira nawe wenda washatse akubwira ibibazo yahuye nabyo mu rugo. Ngo ambwire ibibazo nahuye nabyo mu rugo. Ntibimbwira kuko si ngo iki ni nk'ibyo ndi guhura nabyo.